Reka tube tuganira njye nawe, nambwiye ko uri umu acteur mwiza, ariko yo sha. Ari kwitanga ikiganiro, urumva ikiganiro. Uba ugiye mu bitunguru, ibyo bitunguru uretse gato ndabyikatira. Kirekire. Ndabyikatira, ndaza kubajaburira mbereka ukuntu ya ubu ngubu dushatse twagira gute, ni ugutegereza aho gatoya nibyo ambo aka nako ka emaye inka ngendo mubi cyane, kuko natangiye guteka nyiri umwana mutoya, yarankurikiranye kugeza n'isaha niyo mba nasohokanye umukobwa, urumva nasohokana umukobwa tukaka ibyo kurya nyine akabisigaza, navuze ko akaka inyama akazisigaza, njye navuze ko ntazirya, kumbe ntazirya kubera ubushobozi buke mfite, yagenda njye nkagaruka kuza kuzirya. Aba yasize telefone rero, agaruka gusanga telefone, asanga inyama nyemereye nabi. Mbikunda tu nyine, nkunda buriya buzima, nanjye mba numva mbukunze tu, bindimo niyo ndi kubikina nyine mba numva ewana ndyohewe cyane, nishimye koko. Ubwo urumva rero niyo yaba mu myaka 50, ewana ngomba kuzaba ngira gute mbikora tu. None bajye bafasha abandi, murebe ikiganiro kirangire. Bakire bakirangira. Ndabeshya kuko bino bintu ni ibintu nyine biba birimo izindi mbaraga, urumva rero ngomba gushyigikira abo bantu. Umusanzwe ni Aisha. Reka ndakora ikaze kuri YouTube channel yacu Felix TV. Uyu munsi rero tukaba dufite umutumirwa. Akaba ibi mubona hano imbere yacu, uwo mutumirwa ari ugiye kudutegurira. So uno munsi twabateguriye inyama z'ibitunguru na chips cyangwa sobe. So turagira ngo twakire umutumirwa kugira ngo dukomeze kugenda mu kiganiro cyacu turi hafi ya Felix TV. Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Alaikum salam, alaikum salam. So Tugahe ikaze rero kuri YouTube channel yacu. Murakoze cyane, murakoze cyane. Turagira ngo tubanze tukwakire, twambika aya maga kugira ngo ubashe Ezekeyara. kwisanzura muri Ezekeya. iki gikoni cyacu. Oya, turaje tubereke ibyo ari byo. Tubereke ukuntu abantu batazi guteka inyama z'ibitunguru, ukuntu bikorwa. Ingene bigendamo. Sawa sawa, hano byabaye okay. Nk'uko mubizi rero banyita makanika mubi cyane. Nkaba ndi umutetsi mwiza ku bantu batari babizi, njye ndi umutetsi mwiza cyane. Bagomba kubimenya. So twatangiye rero abantu. Ubusanzwe twababwiye yuko ugiye kubategurira inyama z'ibitunguru aho ngaho ku mihato kimwe mu ikomeye cyane bintu nzi bihuse. guteka cyane bacyita inyama Turabimuhariye z'ibitunguru. uno munsi igikoni Aho. ni icyawe. Ncanira n'agasafuriya hafi aho ngaho ngo nkwereke ukuntu bikorwa. Uri kwihuta, uri gutinda. Oya, enda nashonje, enda nashonje. Uri kwihuta. Ahubwo se sha, umuntu uteka abasha kurya, ariko ntaribi. Nawe uri muri ba bantu muhumuro. Mpita mpaga ambo nicyo gisuperi tugiye gutekera. Sawa, aha kadutangire. Aisha, uzana amavuta. Nzukiriremo amavuta nkwereke ukuntu ngiye Ubundi tukwitaze. Ubundi Ikibuga ni icyawe. Mbere ukuntu ndi mubi cyane. Uri mubi cyane. Uretse abanza afata akariro, urumva? Hanyuma kambe nkata iyi nayo ndayikenera, ibiri mu by'ibanze, ibiri mu by'ibanze. Ndabona ibyo bintu bishoboye pe. Tayari. So mwari mumeze mutese? Tuba tumeze neza. Mwiteguye gute ewana kuryoherwa n'ibiryo ngiye kubatekera? Ibiryo ntabwo ushobora kumva uburyo ngenda isonzewe. Have ndagutungura cyane. So hanyuma nizere ko muri gukora subscribe, ibintu byose ari neza. Ewana hano ni mu rugo, hano ni mu rugo, urumva? Okay, twagiye, nizere ko bitari buntarukire. Humura rwose, ni ukuvuga ngo usanzwe uteka cyangwa? Oya, njye ni umutetsi mwiza, ko ntarashaka se ninjye byikorera. Ubu uri mu kazi kose. Ninjye byisoreza kabisa ahantu hose. Uteka mu gitondo se cyangwa uteka mbere yuko ujya mu kazi? Aya njyewe Nyuma yo kubera ko nta kazi ngira, urumva nteka, ndabyuka nkateka agacyayi, saa 5 nibwo mba ntangiye guprepara utuntu ndi buteke. Niba atari ibanga, umunsi wawe uba uteye gute? Umunsi wanjye se biterwa n'uburyo napanze, ariko umunsi wanjye mporana gahunda, ntabwo njya mbura gahunda. Hanyuma iyo inyama zimaze gufata umuriro, uhita ushyiramo iki? Akaba akita ngo iki? Indimu. Indimu. Lemon. Urumva? Lemon ugashyiramo gutya. Cyane kararenze. Urumva njye ndabyumva Ubanza cyane. udakodesha abantu bo kugutekera, ari wowe witekera, tuzaza kubimenya. Yewe ndabyisoreza, uhita ushyiramo ikintu Uraza bita indimu. kubimenya. Urumva amazi Ukikanda cyane. Aya mazi y'indimu agira akamaro kenshi cyane. Gakomeye. Urumva? Ubwo se, ko mbona uretse uri gato. gukandiramo n'utubuto natwo turaturya. Aya uretse gato ni vitamine E. Hari abantu batazi guteka izi nyama, bahite bagira gute? Badukuramo. Badukuramo. Utu ngutu two, ariko utu ngutu nitwo tuntu twibanza ahubwo tuba tutagomba kuburamo. Ariko n'ikintu icyo kinuzi urakijugunyamo buke. Okay, hano nizere ko mufite Maggi na soya sauce. Vuba vuba cyane. Si imbere cyane. Uburyo uri no kubivugamo biri kunyereka ko udatekesha ahubwo Njye ahabwe ngo njye ndi mubi. Nakubajije ikibazo ariko ntabwo urakinsubiza. Ikihe? Dukomeje gusubira inyuma, umunsi wawe uba uteye gute kugira ngo menye izi nyama uziteka ryari? Okay, ndagusobanurire cyane. Umunsi wanjye rero, kubera ko bino bintu twe dukora iyo mfite shoot, ubwo ngiye kukubwira iyo mfite shoot. Iyo mfite shoot ndazinduka saa 2, mba ntangiye guhamagara abantu turi bukorane, urumva? Ubwo ngubwo saa 3 ngiye mba ndimo ndagera kuri set. Ubwo ndi kubwira umunsi w'akazi nyine. Okay, nzanira noneho kanuza soya sauce kabe kari hafi na Maggi. Dukomeze. So ubwo ngubwo saa 3 mba ngeze kuri terrain. Nagera kuri terrain, ubwo niba ugerayo mbere, ategura ibintu byose ndi bukenere, nimba ari buzemo ibintu byo kurya, ngo nkabihaha hakiri kare n'iki. Baza saa 4 bose baba bageze kuri terrain, tuhita dutangira gushootinga, tugakora saa 8 tukajya kwiyakira, tukongera tukagaruka muri shoot. Saa 11 mba ndangije shoot, nkahita Wagiye nta cyayi unyweye? Ntacyo mba nanyweye, tubikorera kuri set. So umunsi rero wanjye utari uwo gukora umeze gute? Rwose mba ndi kuri interineti, ndi kureba nyine, ndi kureba ibyo mukora, abantu bose bakora, urumva? Hanyuma subizi si subizi, njye mba mbereka ko njye mba mpari cyane, urumva? Mba ndi kureba abantu ibyo bakoze. So ubwo mba ndi guhamagara abantu bose nyine, mbabwira ati dukore iki, bigende gutya. Ubwo ngubwo kubera ko njyewe ntabwo nkunda kwitekera ntababeshye, ubwo mpita hari abahungu banjye baba bari aho hafi. Urumva yuko natwe turi abantu usabwa mu buzima bwawe kugira ngo ukomeze Cyakoze ya ubwo abajene bakangeraho nka saa 5. Bakajya ari byo wenda kujya guhaha, bagahaha. Urumva ko nkunda kujya kuba mfite abashyitsi cyane buri gihe, ubwo simbura n'abandi bari kumbaza ngo ndi hehe nka saa 8, nkaba mfite abashyitsi. So nanjye ubwanjye nkigendera ambo have. Twakomeje. Ubwo saa 9 nanjye yagiye mba ndi kuvamo mfite plot n'ibiki, urumva. So aza gushya sasha. Ubwo ni soya sauce ambo. Soya sauce rero tushyiramo ikiyiko kimwe, urumva. Utu tunyama ndabona ari twiza. Inyama ni nziza cyane. Iyi nka ntabwo bayibabaje. Inka ngiyo bayishe bayibabaje, inyama zo zirakomera. Avuta arengera, ikiyiko kimwe kirabaye, kandi ntabwo ntukacyuzuze cyane, ntabwo ukabya wowe. Ambo mama, nzanira akamagi kamwe. Akamagi kamwe. Kaguhereza. Kabisa. Mbere y'uko umuhereza amagi, nakohereza umunyu. Harya aha, nakunyu gakeya uhita ashyiramo urusoryo rwinshi Ntabwo cyane se. narushyiramo. Okay, wowe wowe ko ngako karabaye. Mpaye. Na hano washyizemo gake cyane. Ambo nzanira akamagi, ngeramo akandi gakeya kabisa, ako ngako. C'est tout. Hanyuma noneho nzanira icyo bita Maggi. Nizere ko hano Maggi zihari. Maggi zirahari. Okay, mutanamaza shawe. Mutanamaza muka mudafite Maggi hehe. Hanyuma rero iyo bigenze gutyo, urategereza aya mazi akagira gute? Agakama. Icyo ushakisha bariya abahungu ngo bagutekere? No, shagiye ni ubunebwe bwinshi cyane. Akenshi igira ubunebwe bwo guteka. Uravanga uduhaye akazi. Aha turakora. Sinyanye tugiye contrat. Gukora se subizi? Kugira ngo tujye tubasha kuza kugutekera, byaba delivery, twagusanga mu rugo. Oya, na Wakoresha delivery. commande. Na delivery ari imbere cyane. So mu gihe rero tugitegereje ko aya mazi akama, reka tube tuganira njye nawe. Ntabwo ko uri umu acteur mwiza, ariko yo sha. Ari kwitanga ikiganiro, urumva ikiganiro. Uriya ugiye mu bitunguru, ibyo bitunguru uretse gato ndabyikatira cyane. Bimurekere. Urumva ibyo bitunguru birirwa bikuvuna kandi Imana. Njye namubwiye tubimurekere ibintu byose. Njye nakubwiye ngo ibi byose ni ibyanjye. Ni ibyawe. Binini cyane. Gukata binini cyane. Cyane. Nawe ubundi gukata duto. Ubu uri gukata duto cyane, kamuhe sample y'inyama. Okay, ko nanjye mfata vuba. Uko biba bingana, gishobora kuba kingana gutya. Utambaye ya myenda. Imyenda. Myenda. Imyenda si ubu byari kugaragara nambaye amataburiya. Aho ujya kugaragara. Oya. Uzi ko uriya myenda ishimisha. Iriya myenda ahubwo ndaje nyibatemo mu kanya. Ese akantu turakora se ndaba nyambaye? Hejuru cyane. Urimo neza. Waba wambaye gute? Se wambaye gute? Kuki wangirira amatsiko bigezaho? Ndashaka kureba. Nakubwiye gahoro gahoro. Avuye guhita ave amazi ntarakama. Sasa amazi ariko njye cyakoze hano ni sawa. Fresh cyane. Ibintu aba ari ruzungu. Ni ruzungu. Niko ntabwo ari ukwirengagira nyine uno ari kunganza cyane, afite story sha cyakoze cyane. Ahubwo ni wowe sha cyakoze. Cyane nari ndi kukuvugisha nk'umuntu uri kwihuta, ufite flight yasanga wundi kugira ngo tuganire. Oya, ariko nibyo fresh ni cool, nanjye mba mbikunze. Ubu bikunze ubonye se usabwa muri sinema zawe cyangwa? Uri tayari, ahubwo wowe urimo neza, nkwereka ibintu dukora. Njyewe nakubwiye ngo Eh, ndamutamoda. Si uguteka gusa. Ibintu byose uri Byose. tutara. Eh, tutra. Oya, nibyo kabisa. Bon, harya ubwo ngubwo iyi touch, ariko nakama ndakwereka ukuntu tuhita tubigenza. Hanyuma we ntabwo wabasha gukina filime? Aha, nagerageza. Yego. Eh, Ntabwo byamunanira. Ntabwo Ntabwo byananira. Umuntu uza imbere ya kamera wese Umuntu wese ujya imbere ya Yabishobora. kamera aba Abo yabishobora. tuzaza. Ahubwo wa mushiki wacu wa wundi menya atabibasha. Uhe? Eh, wa mushiki wacu ntabwo yabibasha pe, ntabwo abisabwa. Mami be yamuyobera. Namumenye, oya, nahise mumenye. Muri gutera amatsiko amwe abakunzi ba Select. Urumva nawe ubundi abantu ubu ngubu paka bihiye. Paka bihiye, tukajya no ku meza nyuma yo kumara kurya. Muze None se kwibagirwa. Makani, Oui. mbwira, winjiye mu gukora comedy ryari? Kera, hashize imyaka myinshi, 20. Iki gitunguru nacyo kiri kare, iki gitunguru gihita kikurya. Hanyuma njye natangiye bino bintu kera pe, 2010 na kangahe? Na karindwi, si kera? 2017 ni kera, hashize imyaka. Sindi umusaza. Kwambara kuriya si biba bimbereye. Birakumva, ahubwo nanzi ko bizaba. Sindi umutware. Birakubera rero ziriya ndirimbo za kera. Oya, ngombe mbe umutware, dukore kamwe, sinze kugushyiramo muri iyo Ngaho se. ndirimbo. Tugakore pe. Kanya turazikora uyu munsi. Hit ndi busohore tugomba kuba turi kumwe. Nari nabipanze rega. Oya, eh. Abari babonye ndavuga ati abantu Uyu ko munsi turagasohora. Ko nabonye ishusho ryababera, musa neza rega, hari ukuntu musamo neza kandi ibintu bisa neza, nanjye mba mbisabwa. Cyane, uko bimeze. Leta tugomba gukora ibintu bisa neza, ndetse bisa neza gute cyane. So iki gitunguru ariko numva gihagije, sibyo? Twasoza n'ibyo ariko. Aka kantu nako uba ugomba kugakuraho, urumva? Aka nako kaba kagira gute, kaba kagomba kuvaho. Ariko umenya murya neza. Warabonye? Murya neza cyane. Duteka neza, ibiryo byiza bisa neza. Si ubu biba bimeze bite? Abantu ngenda ndamutse ndya nk'uko wakumirwa. Twe tuba dufite n'inzara sometime. Uzi ndya gutya sha, murya neza pe, niyo mpamvu namwe muri beza. Ariko uri kwibeta, uri kujya he ko ibi biryo ngomba Ibindi bintu. Uri kujya gutegura? Kujya gutegura. Okay, fresh. Hari amazi ko kugira ngo akamere atwara amasaha 2. Amasaha 2 ni menshi. Muri ayo masaha 2 se Amasaha 2 ni menshi. Waba kubaza ikibazo cyanjye kiragira kiti: ese mbere y'uko winjira muri sinema ni izihe mbogamizi wahuye nazo? Ese sinema, ni ibihe byiza? Noneho urambwira imbogamizi n'ibyiza byayo. Okay, ikibazo cyandi kucyumva neza cyane, reka ngukatire n'aka ngaka, ndabona wakibagiwe. So imbogamizi za mbere, ugitangira ntabwo uba ufite, hari ibintu byinshi uba ukibura, harimo production, sibyo? Harimo kugira ngo uzumvishe umuntu ko mugomba gukora ibyo bintu, nabwo aba ari ikibazo. Bavuga ati: "Suriya ni ibiki ibyo ngibyo? Reka reka, ntabwo byavamo." Urumva nyine ibintu byose biba bigoye, kubona aho ukorera n'abo mukorana, no kuba wabona nyine ubushobozi. Wenda aho kera byo wenda naganirizaga umuntu akaba yakumva, ariko ubu bwo nkeka ko bisigaye bigoye cyane, ko umuntu wese ubijemo aba azi ko abijemo hari icyo aje gukuramo direct akinjiramo. Kuri ubu niko bimeze, ariko kera aho byari bigoye cyane. Urumva akagenda n'amaguru ahantu, urugendo runini. Twatangiye dukoresha telefone nazo zisa nabi z'amaTecno. Iki gitunguru kiri ku nkoma sha, kiri hejuru pe, ntabwo ari igitunguru gisanzwe. Urumva ubwo icyo ngicyo ndagisubije cy'imbogamizi umuntu ahura nazo, ibintu byose biba bigoye nyine, ariko. Ibyiza bya iyo wamaze kumenyekana, ibyiza nabyo bintu byose biba byoroshye. Gukorana n'abantu biba byoroshye. Umuntu ashaka kuguhamagara akakubwira ati: "Ndi umufana wawe," akagukubita nk'izo veni. Hari serivisi ubona bikoroheye. Urumva, umuntu ashobora kugucaho akuzi ntakwime lifuti. Ni byinshi, opportunité zigiye zitandukanye. Naguha nk'urugero rwiza rw'abantu twakoranaga, abenshi bagiye hanze. Nyuma yo kujya hanze bashaka abagabo bakuye mu masinema nyine. Umuntu akaza ari umufana wawe, akavuga ati: "Ngenda gukunda," kabijyamo. Ni byinshi tu, ntabwo wapfa gupfa nyine nk'umuntu usanzwe. Kankubaze nawe nyine, kuza kuri YouTube channel, ni izihe mbogamizi, ni iki kintu wumva kikubangamiye nyine muri ibi bintu uri gukora? Ubu ngubu tugeze ubu ntacyo, ariko nkitangira Byari bimeze bite se? byarangoraga Byari bimeze cyane bite kuri se? kamera. None gushaka se amagambo yo kuvuga umva ntabwo ujya ucika byarangoraga. intege se? Hoya, ntabwo ncika intege. Okay. Hari abantu batangira nyine nka gutya, sibyo? Urabizi, YouTube nyine bisaba guhozaho no kuyikorera birenze. Ntabwo ari ibintu nyine natwe, nanjye ndamaze iminsi igihe, nanjye hari igihe ijya inanira bikanga pe. Ariko nyine iyo ukomeje gupushinga birakunda tu. Tangira ku bantu bawe bake, niyo baba 100 cyangwa 200, 500, ariko nyine ugahozaho. Ikibi ni ugucika intege. Hari uhita acika intege akavuga ati: "Si ibintu nshoramo amafaranga menshi." Noneho n'igihe ushoramo n'amafaranga menshi tu, sibyo? Ushoramo amafaranga menshi, kavuka abona se amafaranga ndi gushoramo ko ntari kuyagaruza, sibyo? Ariko uragumya gute, ugapushinga gusa. Nimba njye naratangiye 2017 kugeza na n'ubu ngubu nkipushinga, ni gute wabimaramo umwaka umwe cyangwa 2 ugahita ubivamo? Aya mazi rero ukambanze nkontorore nimba atagize gute aka aya mazi koko. Inyama ko zifite amazi menshi. Ariko nangiye kubabaza akabazo, ariko ndakabariza inyuma. Nanjye ndashaka kubaza ikindi kibazo. Nk'ubu ngubu hari abakunzi ba Selex TV bari kudukurikirana, bashobora kuvuga ati: "Makanika twabonye ko yatetse ibiryo biryoshye." Ni ibihe biryo akunda kurya muri make Njyewe mu buzima bwe bwa buri munsi? Mu buzima nyine Ukunda ibihe biryo? Urebye, uretse gatoya. Ugiye gutekereza ku biryo ukunda. Njyewe nakuze nkunda umuceri n'ifiriti, kandi na n'ubu ngubu nyine n'inyama tu. Umuceri n'ifiriti nibyo biryo nyine twakuze tubona umuntu ashobora kuba yabona byoroshye. Ifiriti ari akantu koroshye. Inyama zo twaziryaga wenda kenshi nko wenda ku bunani cyangwa kuri Noheli, cyangwa se ukayirya None se uwo ukayirya. muceri n'ifiriti mwawurishaga iki? Sashi, amashaza, ubwo nyine byaga ari amashaza, sibyo, n'ibishyimbo. Na n'ubu ngubu kabisa ikintu cy'igishyimbo gikomeje kwiganza mu bintu umuntu akunda kurya. So, nanjye ndi umusore, sibyo, ndiyuhana, ariko wenda umunsi nashatse nda madamu azajya abijyamo, ako gafiriti ajya akamenya n'ako kanyama abone ko ngakeneye. Ariko ubu ngubu ngiye mbonye ndiye, ntarya icyo gitoki, ntarya ibirayi, pfa kuba nafunguye, pfa kuba numva amazi. Nicyo cya mbere. Icya mbere ni uguhaga. Yego. Ngaho ndebera ko yakamye, aracyarimo nisha amazi nawe izi nyama rero ntizimenya zitandukanye n'izo nsanzwe nteka. Ubundi iyo nyatetse inyama y'igitunguru, iminota 30 abashize. Amaso yaka. Ubonye ukuntu bakata inyama z'ibiti, ukata igitunguru kinini kinini cyane kigaragara. Nk'iki urakibona, nk'iki ngiki kigaragara, ku buryo urya igitunguru ukavuga ati: "Ni igitunguru koko." Bikorwa no siko muzi guteka nk'aho mwagira ngo mufite abantu mutekera. Nabyo twabikora. Mubikora nk'akazi cyangwa okay abantu nyine Abantu babaha akazi. babishaka twabibakorera da. Babaha akazi, babaha akazi. Baduha akazi. Nanjye ndimo. Nawe ntabwo twagusiga. Urumva? Ndabaha akazi ko guteka. Si ikiro, ngiye ko njye ntajya ndenza ikiro cy'ibirayi koko. Ubwo ngubwo mwaza iwanjye muje guteka ikiro cy'ibirayi, ahubwo mwebwe. Ay, Ntabwo biba byoroshye. Inyama ishobora kuza iryoshye kuko itangiye gusa neza cyane. Urabona ko n'amazi atangiye. Ni amazi atangiye gukama. Gusa njye nkibona ibiryo murya nahise mvuga ati: "Ninde wo kuza kudateka?" Gukora. Hasi hari umuntu wakwanga kuza guteka? Ubwo se yabyangira iki koko? Cyane ko njye nikundira kurya. Kurya birafasha kuruta kunywa. Ndabatekera n'ikintu bita sauté. Gukora n'udusoro. Okay. Hano ni ukurya, hano turarya. Niyo mpamvu ubona baba banasa neza. Niyo mpamvu musa neza, muba mwanariye, murya neza. Murakoze. Ndabeshya? Nawe urasa neza. Yego se, gusa ntabwo mbeshya koko, shamenye mbeshya pe pe pe. Arasa neza atambaye ya myenda ngo birebere rimwe. Kandi mu kanya ariko nyuma kubatamo, waraye bimeze neza nk'umupatoro. Ariko namwe hari ibitenge nabonye mujya mwambara byiza abantu. Ibitenge? Subizi se? Ni ibitenge, ntabwo nzi ko amafoto yanyu nabonye muba mwambaye ibitenge bya danger. Kiriya gitenge se wallahi si kimeze neza? Kiriya gitenge ubundi nicyo nsabwa. Nizere ko ari ibyanyu biriya bitenge. Bivuze ngo mwarabitiye. Oya. Ntabwo mwakodesheje? Ntabwo twakodesheje. Okay. None rero nakamve nkaba ninywera akaji nyine, noze ko nageze kwa Haje ati. Twaje tu ni akaji. Ni akaji gusa. Ndibaza ko inyama zawe zatangiye. Zagize amazi ko mbona amazi rwose ndabona. Hanyuma indi mawoneshi isigaye ngo tugiye gushyiramo icyo gitunguru kiri hafi. Okay. Nuko nguko inyama ziba zigomba. Nk'ubu urabona ko amazi yagize gute? Yatangiye gukamamo. Iyo amazi yakamyemo rero, ubu nta kindi gisigaye usibye gushyiramo ibindi birungo bisigaye, harimo na cya gitunguru mwumvaga tuvuga. Bon, c'est ça. Uyu muriro ko ari ukuwugabanya? Gaze si full se? Gaze, nizere ko gaze idashiramo bidahiye. Okay, murakoze cyane. Intego ya twa tundi nakubwiye ngomba gushyiramo hano kugira ngo mwereke ukuntu bigenda. Igitunguru kiri tayari cyo. Kiriya gitunguru cyo kihorere cyane nyine. Wambaye agashati keza kabisa ni akapaturo. Merci beaucoup. Ni aka queen w'igikoni. Okay. Ngomba kumenya ibyo ari byo. Ariko ikibazo reka tube tugisimbutse. So amazi yashizemo sasa ubwo. Gutegurira ibitunguru. Okay, ya igitunguru mwarangije kugitegura neza, ibintu byose nabwiye mwabiteguye. Ibi byose wamubwiye, mami be yasigaje ya indimu yawe. Shyiramo indimu kugira ngo iyi ndimu ituma byoroha cyane. Ni ugucunga cyane ko hari igihe zanshirirana. Uhita uzumeneremo bimwe nakubwiye. Ni ukwideburiya rega ibintu byose. Iyi viande nakubwiye ngo iraza iri international. Urumva ngo c'est moins cher que la viande, alors on achète des poissons. Ako kantu wigeze ukiga? Ntabwo nakize pe, kwanza nari nasibye cyangwa. Ubuse ntabwo wewe ntiwize Igifaransa? Ntiwize Igifaransa se muri primaire? Nize Icyongereza pe. Gusa? Oya, nacyo narakize, ariko Kugarukira mu wa kangahe? Narabyize ntasohotse cyangwa ntasibye. Igo oya, ni utudialogue kera abana bajyaga batwigisha. Urumva rero, mba numva umuntu wese wo mu old school yagakwiye kuba abizi, uri hejuru y'imyaka 25. Sha, cyakoze iyi puri iraza kuba irinze cyane. Ya. Siko misengera ubwoba cyane. Mana imfashe disi nze kugira appétit yo kubirya. Ugomba kubireka ibiryo ntubirye koko. Sha, ndabirya pe. Sha, birasa neza pe. Twe turateka ubu nubona nijijishije. Njye nigeze no gukora muri resitora. Ndango. Ngwino wereka Abanyarwanda ukuntu ngewe ndi mubi cyane. Urabibona? Inkingi w'igikoni. Njye mba ndi imbere cyane, mbabwira ngewe. Urumva, reba icyo gitunguru ukuntu gisa, urebe iyo nyama ukuntu isa, ni akatangaza vraiment. Aha ako ngako kabisa, ako bakita soya sauce ku bantu batakaza. Aka ngaka niko kajya mu nyama cyane, kaba kameze nk'ubuki pe, urebye nabi, urebye nabi. Akamarira. Ambo noneho so warangije kubereka ukuntu biba bikorwa, tayari. Yes, none u Rwanda utarwideburiyemo urabona warubamo. Ni ukuvuga ngo puwavuro ijyamo sangahe? Puwavuro rero, ukimara gushyiramo biriya bitunguru, n'abantu bazi ko, n'abantu basanzwe bateka barabizi ko pavuro n'igitunguru ni ibintu bigenda bijyanirana. Ubwo rero igitunguru kuba cyagezemo, ngiye kuhita ngira gute? Ntungikanyamo n'iki? N'aka gapavuro. Kandi ukata ibi pavuro igaragara, yeee, ikintu cyose kiba kigomba kuba kigaragara. So barabibona cyane ukuntu bimeze. So ngiye gufata iyi pavuro nyishyire mu ki? Muri bya bitunguru byanjye. Gutya. Urabona ukuntu bisa bitaranashya. Ibaze none n'ibishya ukuntu biba bisa, ni agatangaza. So, hanyuma ugahita ugira gute? Ukahita ugaragura. Inyama zaryoshye pe. Habo ndaza kubajaburira mbereka ukuntu ya ubu ngubu dushatse twagira gute? Ni ugutegereza aho gatoya, nibyo. Ambo aka nako ka emaye inka. Tayari rero za nyama nazo zikaba zirahiye. Bahita izi inyama z'ibitunguru, ni uko nguko ziba zimeze. Bereke, yes, tayari. Aha, c'est fini. Hanyuma rero abantu badukurikiye, nongeye kubereka ukuntu bateka sauté. Ndabeshya? Nizere ko muri kureba neza ukuntu sauté zitekwa. Ubu guteka sauté bisaba ubuhanga buhanitse, urukundo. Ubuhanga bwo guteka sauté nta n'ahandi buba. Sha cyakoze. Tayari sauté rero ukizishyira mu mavuta, uba ugomba kuzishyira mu mavuta yatuye, amavuta yagize gute, yatuye, kugira ngo zihite zibira neza. Nta bundi buhanga usibye nyine kubanza ugacanira amavuta agafata umuriro neza, ubundi ukagira gute, ukabona gushyiramo ikintu bita sauté. So ugategereza rero. Ndabeshya? Siko nkuko sauté zitekwa ya nkaba mbigishije. Ese sauté zigira iminota cyangwa? Ambo sauté rero ziba ziri hagati y'iminota 15 na 20. Ndabeshya cyangwa ntabwo mwize guteka, cyangwa namutarize guteka? Uri kudukomeza. Uri kudukomeza neza. Oya, kuba mutazi amasaha sauté ahiraho, urabibara, urabibona, 15 na 20. So noneho reka dutegereze iki, sauté zishye, hanyuma ubundi tujye ku meza. Ya, c'est très bien comme ça. Mu gihe tugitegereje sauté ko zishya. Aha rero nibyo nahoze mbabwira kare ko nari nabatekeye. So ubu rero tugeze ku gihe cyo gufungura. Tugiye kubereka ngo bimeze bite. Ese makanika ntabwo mbasha? Karibu ku meza. Aha ko murambwira ra, icyumve ku murongo, ikintu cyose ni ku murongo. Mwadutekeye ibiryo biryoshye. Bazita inyama z'ibitunguru. Twumve ibitunguru ariko. Urumva icyo gitunguru, ucyumve, wumvamo umunyu udahagije arambwira, cyangwa mwinshi arambwira. Ni mwe muri bumpe amanota. Ambo nanjye ka ubwo murambwira kabisa. Ni gute? Birimo binurira cyangwa haraburamo akantu? Biraryoshye, umunyu ni uwo. Ibintu byose ni ku murongo. Byose ni ku murongo. Okay. Sawa, niki mwagiye mwabwira abadukurikiye rero kubera ibi biryo nyine muri kumva tu, abadukurikiye mwabarabura ibiki? Oya, ntabwo uri kumva, nta kintu urumva. Saba kwitonda kugira ngo umuntu yumve ibyo ari byo. Biteye ubwoba, menye atari njye wabitetse kabisa. Banza waje wakopeye. Nikopera? Muvugisha ukuri, muri kumva bimeze bite? Inyama ziroroshye neza, igitunguru biraryoshye. Ahubwo muryoherwe. Urakoze nawe. Bon appétit. Merci. Ubwo tugiye kurya paka zo. Niba tubimaze. Gahunda ni ukurya. Kurya tutavuga ariko. Ese buriya ndashaka kukubaza, wambwiye ko nawe ukunda kubaza, nawe ntabwo wirirwa urabaza. Umwana wa kangahe wawe? Umwana wa mbere. Ese. Ni iki cyatuma ureka sinema mu buzima, cyangwa ni iki cyatuma utayireka? Ushaka kuyireka ko byagorana, kubera ko ni ibintu nkunda cyane cyane, ariko aha none ubwo navuga ukanyumva, so. Hari icyatuma uyireka, hari n'icyo yatuma utayireka. Ikintu cyatuma nyireka se ubwo ni iki? Gusa icyatuma ntayireka ubwo ni uko mbikunda tu, nyine nkunda buriya buzima, nanjye mba numva mbukunze tu, bindimo. Niyo ndi kubikina nyine mba numva ewana ndyohewe cyane, nishimye koko. Ubwo urumva rero niyo yaba mu myaka 50, ewana ngomba kuzaba ngira gute, mbikora tu, sinabivamo. Sinaba nabona ko ntize amashuri yatuma mbona akazi, wenda ngo muri BNR cyangwa he, cyatuma ntakora biriya bintu. Hanyuma se niki cyatuma ureka guteka? Njye nta cyatuma ndeka guteka, kuko ubuzima turimo buradusaba kurya. Kurya. Kandi iyo utagize icyo winjiza mu mubiri, nta n'icyo wabasha kwikorera. Niyo mpamvu itatuma ntareka guteka. Ntabwo watuma umuntu agutekera? Yantekera, ariko nanjye nagira uruhare mu byo yatetse, nkamufasha. Okay. Sinema wayitangiye ryari, ko wambwiye ngo wakoze sinema? 2020. Undi muntu wakwapproachinze bwa mbere wo kujya muri filime? So yewe nakuze nkunda sinema. Mama Nick, ariwe Mama Nick nyine ukina ari Mama Nick, niwe nahoraga mbibwira kuko twari duturanye. Nza kugenda arantoza. So naho ngaho nazamukiye. Wabanje no gutozwa, numva ubizi nimba warabanje guca mu ishuri. Yego. Nta soni ugira? Ni iki kintu cyagutera isoni? Ikintu cyantera isoni? Ni iyihe role wakora ikagutera isoni? Ni iyihe role utakora? Ni iyihe role nakora ahubwo? Kuko Utakora. ntazanakora ni ugukina nambaye ubusa, ibintu by'urukozasoni, kuko tureke no kuba abenshi bavuga sinema uko itari. Bazi ko gukina sinema ari ukwambara ubusa, kwiharabika, kwishyira hanze. No hari ugukina sinema ari ibintu bikurimo, ugatanga ubutumwa, message, wowe uyitanze, ariko wowe wa nyawe atari kumeza, ugatanga ubutumwa ariko wambaye neza. So njyewe numva natakambara ubusa. Kwambara ubusa ushatse kuvuga iki? Kwambara utwenda duto tugufiya? Njyewe kuva navuka ntabwo ndambara mini, ntabwo ndakuramo igitambaro. Ariko mu gukina kwanjye nshobora gukina nitwa Clementine, kuko naranabikina. Ariko Clementine Gukina uri umusilamu witeze bigaragara. nk'umurokore. Kandi bigakunda. Sha, cyakora namwe murasenga cyane. Rero ntabwo wakora role yo mu ntabwo wakora role yo mu gitanda uri kumwe n'umugabo muryamye? Narayikoze. Iyo sore ikintu bitwaye? Ariko nta kintu bitwara, kuba wambaye ikintu cyo mu mutwe cyo kurarana, tuvuga nta kintu bitwara. Okay. Ubwo nimba iyo wayikora ntari, kuko izo ngizo abenshi bakunda kuzanga, cyangwa nta muntu ufite ugukontorora se uvuga ati: "Biriya bintu wakoze ntabwo ngewe nabikunze"? First of all, wowe utikontorore, umuntu uri inyuma yawe we azabasha kugukontorora? Mami, ukunda wowe ubwawe, ugomba kubanza kwiyubaha. Nta muntu wakubuza ikintu noneho ngo ukireke kuko yakikubujije? Ngewe kuko nzi ko icyo ndimo, ahubwo nshobora kungira inama ikaba yamfasha, nkaryama nkabitekerezaho, kuko ngewe mbere yo kuryama nimugoroba ndabanza ngatekereza uko umunsi wanjye wagenze, and then nkavuga: "Ahangaha nakosheje, ahangaha nagiriwe inama, so ngiye guhindura ibi ngibi, ibi ngibi nkabikomeza." Ni akahe kavidewo ka mbere wakoze muri comedy, ka mbere gitangira, ka trendinze cyane? Ko zirimo ra, ariko kamubwira iyo abantu benshi bamenye, niyo mba nasohokanye umukobwa, urumva nasohokana umukobwa tukaka ibyo kurya nyine akabisigaza, navuze ko akaka inyama akazisigaza, njye navuze ko ntazirya, kumbe ntazirya kubera ubushobozi buke mfite, yagenda njye nkagaruka kuza kuzirya. Aba yasize telefone rero, agaruka gusanga telefone asanga inyama nyemereye nabi. Ni nyinshi n'izindi nyinshi, ni nyinshi, ariko n'indi mpura n'umukobwa mu nzira amubwira uburyo twiganye, kumva atavuga Ikinyarwanda, amubwira ko mvuga Igifaransa nacyo ngasanga arakizi, nabwo tukaba tugiye mu Gifaransa, nabwo birangira nirutse. Urumva ko mbere y'uko njya no muri comedy barabibonaga ko nyine ndi umuntu nyine ari ibyo bintu byanjye tu, kubera ko nakoraga nkabona nambaye nk'imyenda y'abasaza. Nk'ubu ngubu imyenda y'abasaza natangiye kuyambara kera cyane, kera cyane, ntarinjira no muri noza no muri comedy biri official, ugasanga ndi kwifotoza nambaye nk'abasaza, agacuma ho. Rero ntabwo byabatunguye, kuko hano ubuvidewo bwa mbere nakoze bwa mbere nabukoranye n'abantu bo mu rugo. Umukecuru wanjye namushyiraga muri videwo, nyogokuru. Byiza cyane kabisa. Urumva rero nagiye kubikora nyine baramaze kubyakira tu ko ngomba kubikora, kawe bakubita boro nyinshi cyane bashaka kuzireba. N'ubu ngubu mama, kubera ko mama wenda kureba videwo zanjye bisigaye bimugora, kubera ko nyine nabaga ngira baguha ngo nzimwereke cyangwa se nkazishyiramo muri mashini, ariko ubu ngubu amenya azi ko nta kintu nabikora, kuko ninjye yagakwiye kuba mbimwereka, nanjye simba mari ndamubwira ati: "Mere ndi ndacyakora." Ah, ese ko naherutse kubibona ati: "Zirimo, nzaza kuzikwereka." Urumva rero, ewana, ibi bintu turabikunda cyane nk'uko namwe mukunda guteka. Wowe wikundira guteka cyane. Wowe impamvu rero ntakunze kukubaza nyine, ntabwo uratuje cyane. Ariko kubera iyo utuje cyane. Simbizi, niko meze. Sha, uragoye we noneho cyane, umuntu utuje gutya. Nta n'ubwo rero. Hanyuma turangije kurya se? Uyu munsi rero tukaba tuyisoreje hano. Aha ubutumirwa bwawe wacu rero, Makarika, wakoze Abantu bakoze kudutekera. Kunkurikira Biraryoshye. no kudukurikirana. Njye ndi mubi cyane kuko natangiye guteka nkiri umwana mutoya, yarankurikiranye kugeza n'iyi saha. Biragaragara yuko byagukurikiranye, ahubwo nabyo ubifatiye umwanya. Biragaragara yuko impano yawe yazanye yakongera ikazuka, ikazamuka. Ubu nabona akazi ko guteka. Mbonye turasoje rero, ukoze kudukurikirana, so bagomba kugira gute? Kora Gukora- subscribe, comment, like, share. None bajye bafasha abandi, murebe ikiganiro kirangire. Bakire bakirangire. Ndabeshya ko bino bintu ni ibintu nyine biba birimo izindi mbaraga. Urumva rero ngomba gushyigikira aba bantu, kababa hafi cyane tu. Ndabeshya? Woweho filime tugiye kuzikora, ndetse nawe uri tayari? Okay, sawa. Utaha rero ni ugupanga tukareba ko hari ikintu twabikoraho. Turavugana nyuma y'ibi ngibi dupange. So mwakoze rero, nanjye mwakoze kuntumira, nishimye. Mwakoze Ewana, kutwitaba. kubana namwe ni ibintu by'akatangaza, vraiment ni byiza cyane. So mwakoze. Ciao ciao. Ciao ciao. Ubundi ya Selex TV nasoje video yacu y'uyu munsi. Guteka byo ni akagaruka. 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 Mujye mubabwira ko ari ibintu byinshi mugomba kuzabashyiriraho muri kubategereza. Cyane cyane. Hari ibintu bibategereje byinshi cyane, so babe maso rero. Sawa.